Subscribe, ibi bintu ntabwo uzabishobora. Hey! YouTube channel imwe, umusobanuzi umukeye kandi utunganye ukomoka ku ntumwa. Hey! Bimeze bite rero? Dutangiye filime yacu. तुम्हें तो सिखाया था। Se wanyigishije kwitwara gutyo. Umuhungu dutangiranye n'umukobwa ku mazi. Chérie, ufite ikihe kibazo? Dutangiye filime yacu. इतना भी जोश नहीं, मुझे बच्चा चाहिए। Ibi ntabwo nakubwiye ngo ujye ukubita cyane, nanjye ndifuza kuzabyara. Urebe. Yeah. Hey, it's 12. We, saa 6 zageze z'ijoro, amasaha y'ijoro. Ni abantu, umuhungu n'umukobwa bari mu rukundo. Nuko dutangiye filime yacu. Free baby. Isabukuru nziza, chérie. Third anniversary, baby. Isabukuru y'imyaka 3 tumaranye, chérie. Imyaka 3 irashize. Fifth के बाद एक extra marital affair allowed है। एक और चाहिए? Imyaka irenze 5 kandi ubukwe ntabwo buba bukibaye, sibyo? Umugabo n'umugore bari hano bamaze, umugore ari kuba ari hano, chérie. Baby, okay? Mbese neza, uretse gato, bamaze imyaka 3 bakundana. Sorry. Mbabarire gusa, umukobwa ntabwo ameze neza. Nuko dutangiye filime, bari ku mazi, ku ibici, ku mucanga. Yeah. Umukobwa ntabwo ameze neza. Nyagasani, bo bari bari kumwe ku mazi, bamanutse kurya ubuzima. Nyagasani, umukobwa ntabwo ameze neza. Kumwe baba bagiye kurya ubuzima, bimeze bite? Bakise Sanaki. Hey! Hey, hey! Hope Under Siege, bimeze bite? Bidatinze bahise batugarura no ku ivuriro, umukobwa akimara kurwara. Cardiomyopathy. Uyu mukobwa afite ikibazo ku mutima. Genetic disease है। Ni indwara kandi akomora ku babyeyi be. ये काम करना बंद करना। Umutima wawe uri gukora gahoro gahoro. Anytime. Umutima wawe ushobora kuzagara akanya kariko kose, ufite kubagwa. Complex procedure है और expensive भी। Kandi wa mukobwa we, kukubaga bizahenda. लूंगा sir. Oya, amafaranga yose si ikibazo, chérie, ndamuvuza. Don't worry, लेकिन Ntugire ikibazo. Delay करना ठीक नहीं। Let's Uyu mukobwa tugomba kumubaga bidakererewe habe na gato. Umuhungu ngo amafaranga azayashaka. Umukobwa bagiye kumubaga, umutima ugenda gahoro. Buriya umutima ugenda gahoro urakatsindwa, urarutwa n'uriya wihuta, ngo amaraso ngo arihuta. Iyo ugenda gahoro nibyo bibi. Speak. Ganira. तुम। Si ukavuga amafuta, ariko nta muntu bari mu rukundo, nyizera. I take care of it. Ibi ndaza kubyitaho, ndakuvuza, ntugire ikibazo. Ibaze gukundana n'umuhungu urwara ntanakuvuze we, kandi ahora akubwira ngo azaguha isi, iriya misozi ndayiguha.